nagira ngo sabe abashinzwe gahunda ya protocol mubanze mwereke ibyicaro abashyitsi bacu n'abasangwa abashinzwe gahunda ya protocol mwereke ibyicaro abashyitsi bimena n'abasangwa muri uyu mwanya mwiza muryango iwacu nagira ngo dusabe Abdurrahim yegere hano imbere abanze adusomere Quran maze tubone gutangira igitaramo cy'umuryango
w'abagore turimo guteganya tariki ya munani z'ukwezi cyo ni cya mbere twagira ngo dushake abazasengera umuryango wacu kurongoza hanyuma icya kabiri wadusabye turimo gutegura igisibo cya Ramazani tuzajyamo mu minsi iri Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulina Muhammad. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سمع بسنته إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي هاني بصر زعفي فرزا إمهوي أمور من شبه تيك Muri kizo gushimira Imana yo ibyo twese. Yo yakuhaye ngabire uko abantu baratumize kuba ibyo bitandukanye. Amahoro n'umugisha amasozereje umwana w'abarozi, umwarimu wacu, umukunzi wacu, umwe w'Imana Muhammad. Amahoro n'umugisha n'Imana bigusakare wowe n'umuryango we basangira ngendo be n'abamukurikiye muri uwo murongo n'abazamukurikira kugeza ku munsi w'imbarura dusaba Uwiteka Nyagasani ko imbaga yose iteraniye hano kubw'impuhwe ze n'imbabazi ze twazahuriza mu bwami bw'ijuru bumeze ayandi allahumma Mana watwakirire ubusabe bwacu. Mubyeyi mwiza rero kandi inshuti yanjye Sheikh Masakar ni ukuri kandi ni impamo ubona Imana Muhammad salam irabuditi Mana yashukuru Masa atayishukurirwa tutabashije gushimira uwo mugenzi we umuremyi w'indyamushimira mpagaze hano rero mu izina ry'umuryango mubyeyi emajo aba naje ingaruka y'umuryango aba naje njyenyine aje ndi kumwe n'abanyamuryango kandi tukaba turi tumenye intumwa zazindutse nyuma rero kubashimira umunyarwanda niba tuvuze ngo amaboko azaguha uyabona mwiramukanya ndagira ngo mbashimire mubyeyi bashimire ikaze baduhaye kuva ku muharuro wanyu kugera muri ingoro nziza itatse amasaro n'amasimbi y'agaherezo twakiriye ndabashimira ibyicaro byiza mwatugeneye ndabashimira isabune ya roho amagambo matagatifu ya korani mwakize nanjye ndabashimira ibinyobwa byiza kandi bifutse umuryango wanyu w'imfura ugira amafunguro mufungurira abashonji ukagira n'amasimanga amasimanga abashyitsi saba Uwiteka ko ibiteka byanyu bikatubangamira rimwe mujye mugira ibyo murya ibyo mutanga ibyo muhunika n'ibyo musangira n'abashyitsi babasuye ni ukuri ni impamvu mubyemeza tubasanze muri uwo muryango umuryango mwiza umuryango w'imfura umuryango w'abemeramana natwe tuza twaturutse mu muryango mwiza umuryango w'abemeramana datu tubyara
mbere yuko tuza muri iki gitaramo hari igitaramo twaba turikora icyo cyicaro rero data yatubwiye ati abasize adutumye ujye ku ruhembe rw'umuryango w'ingabo atari ko uragenda usanga imfura atagira ngo uri wenyine ujyane izi nshuti abavandimwe bawe bakuru bawe nabo baberekeze cyane cyane kuriya muryango wadutumiye mu gitaramo ntabwo rero twakwima agaciro ubutumire batugejejeho biba byiza rero nagendanye n'imfura nagendanye n'abagabo b'imperere nagendanye na bamwe mu bayobozi b'amatinda ndi kumwe n'umugabo Hamdani Yimbizi yanjye ijuru akabanditse ndi kumwe n'umugabo Metre Eric nawe nagira ngo musabe mu cyubahiro cye nawe abasuhuza ndi kumwe n'umugabo Rukundo Alphonse nawe w'icyubahiro cye abavunyi bombi ni kumwe n'umuvugabutumwa Mazimpaka nawe usabe abasuhuza ndi kumwe na Twagirimana Siaka nawe usabe mu cyubahiro cye abasuhuza ndi kumwe na Nzeyimana Prote nawe musabe abasuhuza ndi kumwe na ndi kumwe na Kanani Fidele musabe abasuhuza ndi kumwe na Anastase Barinda musabe nawe abasuhuza kumwe n'umuvandimwe Wilson nawe icyubahiro cye abasuhuza ngiye mwiza rero izi ntumwa mubonye nizo zigize akanama ngishwanama k'umuryango w'umubyeyi w'amacongo wagitunga umubyeyi rero wacu yaratubwiye aciteka mu muryango ati kirazira kikaziririzwa ntibikabeho na rimwe ku migisha imana yaduhaye iduheta iy'iburyo n'iy'ibumoso iy'ubupfa bwaryo n'iy'uburengera bwaryo imana yaduhaye umugisha turahinga tuzaza mu gitaramo tugira urutoki rw'ingaga rwa nyirurugo yegereye abasore bajya bafite ibituza bafite amaboko ategura ubuki hari abana twagendanye ndenyemerera mbasange ushaka umusanga arasasa undi aba bana ureba rero hari abantu turimo ni abana b'umubyeyi Rwemacongo ni abana bacu nagira ngo kugira ngo batongera kuza imbere basenze ibirenge babanze bakwegere bagusuhuze uwo mukobwa ureba uyu mukobwa ndabona niwe umuryango watoranyije ngo ajye aba hafi guserukane ariko ntanyegere muhe uyu mutobe atabona yuko yaje kureba kano kantu aka gature kamufashe mwize nyungu muryango turamushimiye turi kumwe na musaza we rero nawe nakwegere nawe agusuhuze makumyabiri mirongo makumyabiri
mirimo yo mu rugo muri ikora neza inyana usitayo reka nze guhe nawe uyu mutobe usubira mu rugori uzigenda urakoze ni ukuri murakoze muryango wo guherera umwana hari ikimenyetso cyiza kiba kiri inyuma byemeza rero umubyeyi yaduhaye ubuki ubuki bwiza ubuki bwo mu kivu mubyeyi magana ane na yombi iyo ni intwererano mu gitaramo mwadutumiye ndabona yanditseho radefu twayubahirije ubahije radefu byiza cyane abanyamuryango twashyiriye umutwe murakoze mbyemeza rero mbwira ngo turayakiriye ntugire ngo ubutumwa bwanjye ndabuvugira ku mazima manzimaniye nagira ngo ukomeze igitaramo ariko niba ngombwa ndagira ngo ngamenyeshe ko ndi intumwa intumwa y'umuryango wo ku bitugu byanjye mu mutima no ku rurimi ntetse ubutumwa nibo banabaye ngombwa muraza kumva umwanya ngagezeho ubutumwa gusa ubutumwa wavuze yuko uba ukomeye cyane ntabwo ukutumye ukabyicarira wavuze hari ikibazo murakoze mubyeyi banyamuryango mushimire dukomere amashyi abasaza bakomeje kuganira neza mubyeyi nishaka Abdulaziz mwanya ni uwanyu kuko mu muco tuvuga ko ubutumwa buruta intumwa kandi muri intumwa yatumwe n'umuryango umwanya uwanyu ngo mutugezeho ubu butumwa mubyeyi mwiza sinavuga ngo mwatwakiriye nabi kandi ubutumwa nzanye ku muryango ntabwo nabuvugira ku mazima natuzimanije ngiye gutuma banza muri imbere reka nze gusanganya gusanganya wabungiriye neza kamuvu n'amaguru mva kutagende ni ukumbaga ko warakoze nasubira rero ncumbagire ngiye mwiza rero ubu ni ubuki bwiza ariko ubwiza bwabwo nibyo bwo gusa ariko burahamwa burahamwa n'ururimi rwanyu nuko muri bumve bumeze ubuki rero bwishonge bwemeza niwumva busomye bukakunyura ukumva bukwiriye ijambo mu muryango wanyu ubwo ndajya mbere ndabona handitseho piwa heveni urakoze rero icyo ni ikimenyetso cy'uko cy'ubuziranenge bwacyo nibyo urakoze cyane tuzi ko twese twasabye ijoro ngo rero niho tuzajya twese ngo ni ijoro risesuye kandi rimeze neza ritagira amakenga reka rero kugira ngo tubyemeze akureho urukoma kasa umusore wanjye twarasibo ndemereye bya birahuri abizana bitwegereza kugira ngo twumve hanyuma umutobe kugira ngo wenda tuze kumwumva twumve kuko kuri ijambo neza mu muryango wacu ni ukuri kandi ni nk'aho natwe dutegereje amatsiko menshi igisubizo gukora mu muryango wanyu bityo tumenye niba ubutumwa twahawe twabubagize ndabona handitseho white grape and mango ubwo ngo ruzabibu n'umweru hanyuma n'imyembe wambwiye kuri kumwe n'abahungu bawe bazi inzu zitandukanye ngo bacyita baradusobanurira arakoze rero ukoze umuvandimwe Abdulaziz ni umutobe mwiza cyane ukozwe mu mbuto zitandukanye nizo tuzajya tuzakoresha mu ijuru kuvuga ko yanditseho tuwa heveni kuvuga mu ijuru isesuye rimeze neza cyane kandi n'imbuto zihariye Abdulaziz
Tubasa kubyumva neza cyane reka ubanze badukuriyeho urukundo. Mutuwa n'ubugira amahane y'abayobozi. Oya, ntabwo ari amahane ahubwo ikigaragaza yuko utarareza igihe. Iyo tuza kuba bararegereje igihe ntabwo bari kuvuga kuri iki. Nibyo. Baracyafite umwimerere wabo. Ariko hagati aho ndetse no gusaba, umaze gusaba Kinyiga amazi wacu azatwumvira. Kinyiga amazi rero naze adufashe kumva imbuto. Abasore yambaye turabuze kubyo. Kabutura abana banza yumve. Murakoze mubyeyi. Dore abana banza yumvire, ni wowe utwumvira imbuto bihagaze mu mutwe. Karengetse. Karengetse. Yarakoze. Gura nawe twumvire twumve uko. Karengetse. Mukarengetse. Yewe mukobwa. Silabindi mubayigaye mu kiganza yavuze ko kengetse ayigaye mu kiganza reka nanjye nyereke ko intango atari zibura ngemeze iyi noneho ntegereje igisubizo cyayo irebe igisubizo cyayo irandevu. Reka mbere yuko baza gushima abanyamuryango reka turavuze nanjye na zimbuni nanjye na zimbumve hanyuma ndakubwira ibyayo nuko ariko nawe udufashe kugira ngo tumwumve neza. Akoze. Bigaragaze n'impundu ibuze urwunge. Banyamuryango muribuka igihe twari turi mu rugo twari itsinda ritoya cyane uriya muryango kuko waratugendereye uza ujya gusaba intebe baje rero nabo ari siho baje babirutse umuryango wacu twarabakiriye kumva abagenzi yabo turabakira turanabaganiriza batubwira ko bazanywe no gusaba irembo. Irembo koko bararisabye baranarifata baduha n'inka yifata rero hanyuma batwemerera yuko atari basendatazi ko bazaza gusukura gahunda twagiranye tunababwira yuko dufite abanyamuryango bari mu ntara zitandukanye tunababwira yuko hari n'abandi bari muri poromosiyo twemeranya yuko rero uyu munsi ariko tugomba guhura tariki iyi ya kabiri ukwezi kwa Werurwe ukwezi kwa gatatu turasize rero twakubwiye yuko nuza tuzakwakira tuzasanga